Shalom shalom bene data, ndabasuhuje inshuti z'umusaraba. Uwiteka abahereza umugisha, mwebwe mukunda kudukurikirana, Uwiteka abagirire neza. Mwe mukunda gukurikira Imana TV, reka mabwire ngo Imana ibagire neza. Inshuti zacu tubana buri munsi, Uwiteka abagire neza aho uri mu mpande zitandukanye. Imana ikugire neza cyane, tuguhaye ikaze umwanya wo kwakira ubuhanuzi bwawe. Imana ishimwe cyane. Reka dutangire dusenga Imana. Data mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri Imana y'amahoro, uri Imana ishobora byose. Turagushimye, turaguhimbaje kubwo kugira neza kwawe. Tugushimiye imirimo itangaje wadukoreye. Tugushimye ko wabaye mu ruhande rwacu, duhabwe icubahiro. Imyaka yagiye itambuka waraturengeye, uraturwanirira, uraturinda, duhabwe icubahiro. Mwanya nk'uyu tugiye kuvuga ubutumwa bwawe, nyemerera umuntu wese uduteze amatwi, umuntu wese udukurikiranye, aho aherereye mu mpande zitandukanye, ahabwe umugisha nawe. Natwe tugiye kuvuga ijambo ryawe, udushyigikire, kandi ubutware bwawe n'ubudahangarwa bwawe bukomeze kubana natwe. Urakoze, urakaramana mu izina rya Yesu. Amen, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ibice byaho ni 3, duhera ku murongo waho wa mbere. Bibiliya iravuze ngo, nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga, aricyo saa 9. Hariho umuntu wavutse aremaye ibirenge, yarahekagwa agashyirwa ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza, kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero. 3 aravuze ngo, abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero, arabasaba ngo bamuhe. Petero na Yohana baramutumbira. Petero aramubwira ati, uturebe. Abitaho agira ngo hari icyo bamuha. Petero aramubwira ati, ifeza n'izahabu ntabyo mfite, ahubwo icyo mfite ndakiguha. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ibagirire neza, kandi Imana ibahereza umugisha kubwo kudukurikirana. Reka nkubwire ngo Uwiteka kugirire neza cyane. Ndagira ngo urarike inshuti yawe, uyibwire ngo uyu munsi ni umunsi wo kwakira ubuhanuzi budasanzwe bw'ukwezi turimo kwa 12. Imana ishimwe cyane. Izi nkuru dusomye ni iz'umugabo bita Petero na Yohana, ariko havugwamo n'ikirema. Imana ishimwe. Iki kirema cyari gifite abantu bagiheka. Iki kirema cyari gifite ubuzima kibayemo. Abantu baragihekaga bakakizana bakagitereka ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza. Iki kirema cyari kiri mu buzima bugoye cyane. Iki kirema hari ubuzima cyari kibayemo. Cyari kibaye mu buzima bugoranye. Cyari kibaye mu buzima bwo kwiheba. Cyari kibaye mu buzima bwo kwibaza ngo ese bizagenda bite. Iki kirema ari ubuzima cyari cyicayemo. Bibiliya iravuga ngo baragihekaga bakaza bakagitereka ku irembo. Birashoboka abahekaga iki kirema bari baracinubye, birashoboka cyane, kuko uwaza ukorera umuntu nta nyungu umutezeho, birashoboka ko wamurambirwa. Birashoboka n'abagihekaga bari baracirambiwe. Ariko umva uko ijambo ry'Imana rivuze ngo Petero na Yohana ngo barazamuka, ngo bageze ku rusengero, bagiye kwinjira mu rusengero, ngo bahasanga iki kirema, kuko hari abagiterekaga kuri urusengero hanyuma kigategereza abagiha. Kandi wibutse ko abo cyategerezaga ko bagiha ni abinjiraga mu rusengero. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ngo Petero na Yohana ngo bahageze basanga iki kirema ngo cyicaye kuri iryo rembo. Hanyuma ngo kirababwira ngo, ese mwagize icyo mumarira, ese mwagize icyo muma. Petero aramubwira ngo, uku tureba
ifeza n'izahabu, Imana ishimwe, ntabyo dufite, ariko icyo dufite nicyo tuguha mu izina rya Yesu. Kuko Petero na Yohana bari bafite ubutware bw'Imana, bari bariho otorite y'Imana. Bibiliya irasobanura iki? Ngo Petero na Yohana bakimara kuhagera, ngo barangije baramureba, Imana ishimwe, bamenya ko amaze igihe kinini kuri iri rembo, bamenya ko amaze igihe kirekire ariho yicaye, bamenya ko amaze igihe kinini yaravutse aremaye, ariko kuko bariho otorite y'Imana, barangije ngo baramureba, baramubwira ngo uku tureba nta feza nta zahabu dufite, icyo dufite nicyo tuguha mu izina rya Yesu Kristo. Mwene data uduteze amatwi, hari irembo umazeho igihe kinini, hari irembo ry'igisuzuguriro, hari irembo ry'ibigeragezo, hari irembo ry'intambara. Wizeye abantu wiringira ko hari icyo bakumarira, barangije baragutenguha ku munota wa nyuma. Birashoboka abo wari wiringiye bwira ko bazagufasha, ariko uyu munsi wa none byararangiye, baragutaye. Ariko reka mvugane nawe ijambo rikomeye, iyo abantu bagusize nibwo Imana ikwegera, iyo abantu bagutaye nibwo Imana igusanga, iyo abantu bavuze ko ntaho uzagera nibwo Imana iza gukomeza icyo yavuganye nawe. Iki kirema ubuzima cyari kiri mu buzima bugoye cyane, cyari kiri mu buzima bwo kwiheba, cyari kiri mu buzima cyitakarije icyizere. Birashoboka cyaba cyasabirizaga baragihaga cyangwa bakacima, ariko kuko hazamutse abantu b'Imana, reka mvugane nawe, hagiye kuzamuka abantu b'Imana bagiye kukwaturaho umugisha. Ibyo wakoze bikanga, ibyo wagerageje gukora bigafeyaringa, uyu munsi wa none Imana igiye gutanga umugisha kugira ngo nawe ubashe kugera uze kugera ku cyo Imana ivugana nawe. Imana ishimwe cyane. Petero na Yohana ngo barazamuka, bakigera kuri iryo rembo bahasanga iki kirema, bahasanga kirahicaye, basanga niho cyicaye, basanga niho gisabiriza, basanga nicyo bajyaye cyose gipfa kwakira. Ariko Petero aramubwira ngo uku tureba ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu Kristo. Baramubwira ngo haguruka, Imana ishimwe, ngo bamuhereze ikiganza. Bakimara kumuha ikiganza, kubera otorite y'Imana, kubera ubwiza bw'Imana, ngo cya kirema cyumva ubwoba bari burakomeye, kikimara kumva bukomeye ngo yiyumvamo imbaraga. Bibiliya iravuga ngo arahaguruka birakunda, aravuga ngo ntabwo ndasubira mu rugo, ahubwo ninjira mu rusengero. Ngo abantu babona yinjiye mu rusengero, babona yinjiye yitereje ashima Imana, ngo abantu benshi birabatangaza. Reka mvugane nawe, Imana igiye gukoresha umuntu udasanzwe aze ku buzima bwawe. Hari abagutaye baragusiga, abizeye abantu baragutenguha, ariko Imana nkorera igiye gukoresha abadasanzwe baze ku buzima bwawe. Iryo rembo umaze igihe kinini, hari irembo ry'ubushomeri, hari irembo ry'uburwayi, hari irembo ry'igisuzuguriro, hari irembo ry'amarira, hari irembo ryo kugira ibyo ukora bikanga, ariko Yesu Kristo wa Nazareti niwe ugiye kumanuka, narangiza avuge ngo birarangiye, akora igitangaza ku buzima bwawe. Iki kirema ubuzima cyari kirimo, birashoboka ko bwari bugoye, birashoboka ko bwari ubuzima buri hasi, ariko Petero na Yohana bakihagera, kubera otorite y'Imana, ngo amateka yawe arahinduka. Reka mvugane na Imana iguje n'iby'umumaro, hari aho bigukura, hari n'aho bikujyana. Iki kirema ngo bakimara kugihagurutsa, ngo kiva ahandi, ngo kirangije kiragenda, cyinjira mu rusengero, ngo kijya kureba abandi bamwe bacimaga, abataragihaga, abamuhekaga, ngo ariko ageze mu rusengero, Bibiliya iravuga ngo yitera hejuru, ngo atambuka ashima Imana, ngo abari babibonye bari baraho barangije baratangara. Reka mvugane na Imana igiye kugukorera agasiripurize, ugiye gutungurana mu izina rya Yesu. Aho abantu bagusize, intebe bakwicajeho, ugiye kwihagurukaho, Imana ihabwa icyubahiro. Reka mvugane na hari intebe umaze igihe kinini wicayeho, wabuze uwayigukuraho, ufite plani nyinshi ariko wabuze uburyo wazapurika. Ariko reka nkubwire ngo Yesu Kristo wa Nazareti niwe ugiye kwimanukira agahindura amateka y'ubuzima bwawe, niwe ugiye kwimanukira akagira ibintu akora ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Iki kirema
hari ubuzima cyari kirimo iki kirema, hari ubuzima bugoye, ariko Imana ihagurutsa Petero irababwira ngo mugende kuri iriya rembo, mugende mu rusengero. Bibiliya yatubwiye ngo bari bagiye gusenga, ngo ariko bakimara kuhagera bahasanga iki kirema, barangije barakireba, ngo ariko Petero aterura amagambo aravuga ngo uku tureba ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite nicyo turi buguhe mu izina rya Yesu. Reka mvugane na kuva mu kwa mbere kugeza uyu munsi wa none hari intebe wari wicayeho, ariko Imana iravuze ngo igiye kuyiguhagurutsaho nurangiza ugere ku cyo Imana ivugana nawe. Reka nkubwire, wategereje ubutabazi urabutegereje urabubura, wategereje urubyaro, wategereje urushako, urategereje uraheba, n'irembo wicayeho, ariko turi muri aka kanya iryo rembo ugiye kurihagurukaho, irembo ry'igisuzuguriro, irembo ry'amarira, irembo ryo gufatwaho ijambo. Iryo rembo rigiye kurangira, bivuga ngo byaranze, bivuga ngo byarananiranye. Iyo byananiranye nibwo Imana imanuka, iyo abantu bakuretse nibwo Imana igusanga, iyo abantu bagutaye nibwo Imana yimanukira. Bibiliya iravuga ngo abakozi b'Imana ngo bakigera kuri iryo rembo, kubera ko bari bariho amavuta y'Imana, kubera ko bari bariho amavuta ya otorite, bakoresha itegeko. Hari itegeko rigiye gukorwa, hari itegeko rigiye gukoreshwa kuri icyo kigeragezo cyawe, kuri izo ntambara zawe, kuri ayo madeni yawe, kuri icyo gisuzuguriro. Hari itegeko rigiye gukoreshwa, hari itegeko ry'Imana rigiye gukoreshwa. Iyo niba umazeho igihe kinini, hari itegeko rigiye gukoreshwa, hari itegeko ry'ijuru rigiye kumanuka kugira ngo uve muri ubwo buzima, ubwo buzima bwo kwizungurukaho, ubwo buzima bugiye kurangira. Reka mvugane na iki kirema, bagihindurira amateka, ariko kiyahinduriwe ari uko abasizwe bahageze. Iyo umuntu wasizwe aje aza gukemura ibibazo byawe, iyo umuntu wasizwe ahageze hari amateka ahindura, kuko Imana ibiri muri we, hari imirimo n'ibitangaza ijya ibasha kumukoresha. Umuntu wasizwe iyo ahageze amateka agira gute? Amateka arahinduka. Nawe hari amateka agiye guhinduka. Uko abantu bari bakuzi ntabwo ariko bari bugusange, uko abantu bagusize umeze ntabwo ariko barasanga umeze. Imana igiye guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Reka mvugane nawe, ni wowe Imana intumyeho kuza kukubwira ngo iryo rembo wari umazeho igihe kinini. Imana ishimwe cyane. Iryo rembo rigiye kurangira, iryo rembo rirava ku buzima bwawe, iryo rembo ry'igisuzuguriro, iryo rembo rigiye kurangira. Bibiliya iravuga ngo Petero n'abana bakihagera ngo bahakorera imirimo idasanzwe. Birashoboka ba bandi bibwiraga ko baza kumuterura, birashoboka ba bandi bibwiraga ko bari buze kumutwara, ariko ntibazi ko Yesu yakoze. Reka mvugane nawe, hari aho wateretswe n'abantu, hari aho wateretswe n'iminsi, ariko Yesu agiye kwimanukira, Yesu agiye kuza ku buzima bwawe, Yesu agiye guhindura amateka yawe. Reka mvugane nawe, sinzi umuntu ugiye guhanurira ubuzima wari uri gucamo, ntabwo aribwo bushushanya icyo Imana ikuvugaho, ahubwo ubwo buzima wari uri gucamo bugiye guhinduka, kuko Imana yagutekerejeho. Iyo Imana igutekerejeho ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Iyo Imana yagutekerejeho ibyari byaranze birakunda. Imana ishimwe cyane. Hari ibigiye gukunda mu izina rya Yesu. Wabonaga ko nta nzira, wabonaga ko nta buryo, wabonaga ko nta cyerekezo kubera irembo wicayeho, ariko Yesu twakurikiye, Yesu twiringiye, niwe ugiye gukora imirimo idasanzwe, niwe ugiye kugukura kuri iryo rembo, niwe ugiye kugukura ahantu umaze igihe kinini, niwe ugiye kugukura muri ubwo buzima, niwe ugiye kugukura ahantu wari umaze igihe kirekire utinze. Yesu agiye kukugira neza mwene data. Imana ishimwe cyane. Yesu agiye kugukura muri ubwo buzima. Ngo Petero na Yohana barazamuka, ngo bagiye gusenga ari mu gihe cya 9, ngo bakigera kuri iryo rembo. Imana ishimwe cyane. Imana igiye kukuzanira umuntu ukerewe mu gihe cyawe. Imana igiye kukuzanira umuntu ukerewe mu gihe cyawe. Wahuye n'abantu badakerewe mu gihe cyawe, barangije barakubabaza. Wahuye n'abantu batari mu gihe cyawe, batugutesha agaciro, ntibamenya icyo uzaba cyo, ariko Imana nkorera igiye kukuzanira umuntu mu gihe cyawe, ugiye kuguhoza amarira, ugiye kuguhagurutsa, ugiye gushyigikira destiny yawe, ugiye gushyigikira ropeta la bonesti ya dra, ugiye gushyigikira
umuhamagara Imana yaguhamagariye Petero na Yohana kuzamuka kwabo kwari kugira ngo buzuze berekane imirimo y'Imana iri muri bo iciye muri kiriya kirema. Kuba wicaye kuri iryo rembo ntabwo bisobanuye ko upfuye. Kuba wicaye muri icyo kibazo ntabwo bisobanuye ko birangiye. Bisobanuye ko Imana ishaka kwerekanira muri wowe. Bisobanuye ko Imana ishaka gukorera muri wowe. Reka mvugane na hereza Imana icyubahiro uvuge ngo uyu munsi wa none irembo narindiho rigiye kurangira, kuko Imana izanye umuntu mu gihe cyawe kandi agiye gukora ibikenewe mu gihe cyawe. Hari abo wagendanye nabo barakwinuba, hari abaguhekaga baraguta barakureka, ariko Imana nkorera igiye ropesha tope kitarama igiye kuzana umuntu mu gihe cyawe kugira ngo nawe useke, kugira ngo nawe usubizwe. Abazi kutazatabarwa bagiye gutabarwa bagihuse, bazi kupfira aho ngaho. Niba Imana igiye gukorera imirimo idasanzwe. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane bene data. Reka mbabwire ngo Imana yacu ni Imana y'urukundo, Imana yacu ni Imana ishoboye byose. Reka nkubwire ngo ubuzima urimo bwihanganire. Imana igiye kukugirira neza, Imana igiye kukugirira neza mama. Wowe uduteze amatwi nkurikiranye, iyo ndwara ntabwo izakwica, iryo rembo ryigutera ubwoba. Hari amavuta adasanzwe agiye gukora, hari imbaraga y'Imana idasanzwe igiye gukora. Reka mvugane nawe utegereje igihe kinini Imana, uravuga ngo hari Imana yarambeshye. Ntabwo Imana yakubeshye nshuti, ntabwo Imana yakubeshye, ahubwo iragira ngo yiyerekanire muri wowe, iragira ngo yigaragarize muri wowe. Uriya murwayi kuba baramutaye abamwekaga bakamwinuba byari bishatse kuvuga iki? Iyo amaboko y'abana kurekuye nibwo amaboko y'Imana gukomeza. Iyo amaboko y'abana kuretse nibwo amaboko y'Imana akora. Abantu bakwimye sapoti bibwira ko bizarangira, bagufungira amayira yawe, baravuga ngo ntaho uzagera. Ariko reka mutangarize iri tangazo, Yesu Kristo wa Nazareti agiye gutungurana ku buzima bwawe, agiye guca inzira aho batari bazi ko inzira yazinyura. Yesu agiye gukorera aho abakurwanyije batatekerezaga. Hari imirimo myinshi y'Imana igiye gukoreka. Uriya murwayi birashoboka yari yarivuje byaranze, ariko Petero na Yohana kubera amavuta y'Imana, haleluya, ukeneye amavuta y'Imana. Iyo amavuta y'Imana akugezeho ubuzima bwawe burahinduka. Uvuga ngo umaze igihe kinini mu bwawe, iyo mavuta yakugezeho ntabwo yita ku buzima umazemo igihe kinini, iyo aza gukora icyo ashaka. Kuko icyo mvugana nawe, iyo amavuta y'ijuru yamanutse ntabwo ategekwa, ahubwo arategeka. Hari amavuta agiye kumanuka, agiye gutegeka iyo ndwara, agiye gutegeka ibyo bigeragezo, agiye gutegeka iryo rembo. Igitare bagusize hejuru kigiye gukurwaho mu izina rya Yesu Kristo. Girira Imana icyizere mama, girira Imana icyizere. Imana yacu iracyakora, Imana yacu irashoboye, Imana yacu igira neza. Girira Imana icyizere. Biravuga ngo uyu murwayi ngo kuko bari bamaze kumuhagurutsa, kuko ubumuga bwari bwagiye, kuko icyari kimubaje cyari cyagiye, ngo ahita yinjira mu rusengero. Abari baramusuzuguye, abari baramwimye bose binjiraga mu rusengero, kuko Bibiliya yavuze ngo yasabirizaga binjira mu rusengero. Nawe ahita avuga ngo kubw'igitangaza nkorewe najyaga ngira ishyaka ryo kwinjira mu nzu y'Imana, ariko kuko naremaye ntabwo binkundira ko ninjira. Ariko kuko Petero na Yohana bagize icyo bakora, aravuga ngo ntabwo ngi wanjye, reka ninjire mu rusengero. Babandi banambukagaho bamenye ko Imana ikora, babandi bansize bamenye ko Imana igihari. Reka mvugane nawe, hari abagutambutseho bibwira ko ari uko bizahora. Yesu agiye kugukorera imirimo myiza, nawe basanga aho bari utambuka uhereza Imana icyubahiro. Ku mwaka ugiye kurangira nta kibazo uhuye nacyo, si uko Imana yawe idahari. Imana yawe irahari bigira ngo yerekane imirimo yayo mu buzima bwawe. Ndashaka kugusengera Imana, ndashaka kugusengera Imana mwene data. Yesu abashaka kugira ngo yerekane imirimo myiza mu buzima bwawe. Imana ishimwe. Iki kirema ngo kirangije kiravuga giti kubera ko bangiriye neza, cyari cyiteze ko bagiye ifeza. Reka mvugane nawe, ibyo turarikira ntabwo ari ibyo Imana iduha. Imana iduha ibizatugira umumaro. Oh my God, ibyo urarikiye none ntabwo ari ibyo Imana iguha, ahubwo iguha ibizakugira umumaro, kubera ko wowe
ubisaba ureba imbere ahangaha, ariko Imana ibiguha ireba ejo hazaza. Imana izi ikizakugira umumaro. Uyu nguyu icyo yari akeneye ntabwo ari amafaranga, oya, yari akeneye no kugira gute, no guhabwa ubuzima. Reka mvugane nawe, yari afite ubumuga butuma atajya gukora, yari afite ubumuga butuma atahaguruka, akeneye amafaranga yo kwifashisha. Ariko Petero na Yohana ngo bakimara kuhagera bamukiza ubumuga kugira ngo azabone uko ayo mafaranga yabona nta wundi yongeye kumuha. Imana ishimwe cyane. Oh my God, reka mvugane nawe, ikibazo ufite uyu munsi wa none kigiye kurangira, kuko Yesu agiye kugikuraho kandi araguha n'ibyo utasabye kugira ngo umenye ko ari umwami w'abantu. Imana ishimwe cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Icyo nshaka kugutangariza niki muri aka kanya, muri aya masaha ubuzima bwe bugiye guhinduka. Irembo umazeho igihe kinini, iryo rembo ry'ibibazo, lopestifo ede wayasiredra, iryo rembo ntabwo uzaripfiraho kuko Imana ari kigiye gukora. Ndagira ngo nkubwire ngo nawe ugiye kuririmba indirimbo z'amashimwe, nawe ugiye kuvuga ngo Imana yangiriye neza, nawe ugiye kuvuga ngo nshinge aho Imana imvanye, aho injyana niho heza. Nawe ugiye kuvuga ngo Imana ihindura amateka. Ubwo buzima wari wicayemo akanya gatoya bugiye kugenda. Imana yakubwiye ko izakugira ukomeye, ariko iri guca mu bibazo. Ni irembo wicayeho, ariko reka mvugane nawe Imana igiye kukwambutsa. Nimara kukwambutsa ugere ku cyo Imana ivugana nawe. Imana ivugana n'ubwoko bwa Isiraheli, iravuga ngo nzabagirira neza. Ngo bavuye muri Egiputa bageze ku nyanja, babona inyuma hari Farawo, babona hirya hari imisozi, babona imbere hari inyanja, barangije babura inzira. Ariko Uwiteka afite inzira yasigaje azaca ku buzima bwawe, afite inzira yasigaje azaza kugutabariramo. Bibiliya irangije irambwira ngo abwira Mose ngo rambura inkoni yawe uyirambure ku mazi, ngo inyanja icikamo kabiri. Abanyegiputa batari biteze ko hanyura inzira, ngo Imana ihacisha inzira. Reka nkwereze ubuhanuzi, aho abantu batazi ko haca inzira, Imana igiye kuhaca inzira. Aho ubona ko binaniranye, Imana igiye gukora igitangaza kugira ngo abantu bose bakirebe. Imana ishimwe cyane. Icyo tubwira Imana yacu irakomeye. Ikubwira ibintu biri vibrate, ariko yabisubiza bikajya sonori. Hari ibyo Imana yakubwiye abantu badahari. Hari amasezerano Imana yakubwiye uri mu butayu, hari amasezerano Imana yakubwiye uri ku karago, hari amasezerano Imana yakubwiye uri ku musozi. Ariko reka mvugane nawe, abakurwanya ntabwo bayaze, ariko Imana nibikora baraza guhishurirwa Imana yawe. Oh lota sivogora shayivodra, Imana yawe nibikora baraza guhindura amateka, baraza guhindura amagambo. Bafite amakuru bakwanditseho kubera igihe wicayemo. N'uyu muntu yashaka kuza akakwandikaho igitabo kubera igihe uhagazemo, ariko Yesu Kristo wa Nazareti agiye guhindura ubuzima bwawe. Hari paje y'ubuzima bwawe agiye guhindura kugira ngo nawe utambuke ushima Imana. Imana ishimwe cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Wowe wanumeze amatwi, ndashaka kugusengera, ndashaka kuguhanurira. Iryo rembo wicayeho ntabwo uzaripfiraho. Iryo rembo wicayeho Imana ishaka kwesha icyubahiro. Iryo rembo wicayeho Imana ishaka kugira icyo ikora. Reka mvugane nawe, nubwo abantu bakuretse, ariko Imana ntabwo yakuretse. Nubwo amaboko y'abantu yakuvuyeho, ni igihe cyabo cyari kigeze kujya bagende. Bareke bagende. Imana ukorera igiye kuzana iby'umumaro. Imana yacu mbibutse ko ireba ibizatugira umumaro mu gihe kizaza, ntabwo ibizatugira umumaro ako kanya. Niyo mpamvu bagiye, niyo mpamvu bakurwanyije, bari ab'icyo gihe. Ariko Imana igiye kuguza n'ibizakugira umumaro mu gihe kizaza. Twitegura kwinjira mu mwaka, ugiye kwinjira mu rudasanzwe, ugiye kwinjirana mu buhanuzi budasanzwe, ugiye kwinjiranamo impinduka kugira ngo bavuge ngo uriya muntu yasenze Imana. Hari abagiye kubazanya ngo mbese Imana ye ni iyihe? Imana ishimwe cyane. Imana yacu dukorera ni Imana igira neza, ni Imana yacu nziza. Hari ibyo igiye gukorera ubuzima bwawe. Ndashaka kukubwira iki, ubuzima urimo uyu munsi wa none bugiye guhinduka. N'iki kirema bwahindutse akanya nk'ako guhumbya. Imana kuza kugutabara iraza nk'akanya ko guhumbya, irakora imirimo idasanzwe. Akanya gato cyane, nyemerera wegera Imana gusa.
akanya gato cyane kagiye gutuma Imana iza ku buzima bwawe. Akanya gato cyane abantu bazi ko ugiye kugaseberamo, ako kanya gato cyane niko Imana igiye gukoreramo. Lopesti fodra, ako kanya gato cyane nyemera wegera Imana, kuko ako kanya kawe niko Imana igiye kuziramo. Iki kirema nta masaha nta minota byagifashe kugira ngo gisabe ba Petero, ni minota mike cyane, ariko kuko Imana yashakaga kwesha icyubahiro ngo muri iyo minota mike cyane ikirema kirahaguruka. Ikibazo cyawe ufite uyu munsi wa none ntabwo kigoye Imana, guzamura kwizera wumve ko bishoboka. Iki kirema Petero arakibwira ngo uku tureba udutumbere. Bibiliya iravuga ngo kirabatumbera, kibahanga amaso nticyabakuraho amaso, maze kibona icyo cyifuzaga. Imana ishimwe cyane. Reka mvugane nawe nutumbira Yesu ugahanga Imana amaso, icyo uri urifuza Imana izagikora inagukubire, kuko cyo kibahanga amaso cyitegaga ko hari ifeza, cyitegaga ko haba hari zahabu, ariko ntabwo cyari kiza abo gihanze amaso. Kumbi imbaraga imarimo wita ivuga ngo uyu nguyu agomba guhaguruka, kuko nahaguruka Imana izahabwa icyubahiro. Bibiliya iravuga ngo arangije ngo amuhereze ikiganza. Hari akantu bw'itangazo, abantu baguhaye ikiganza kigutera imivumo, abandi baguha ikiganza nticyagira icyo kikumarira, ariko ikiganza Yesu aguhaye kigiye kukubyara umusaruro. Ikiganza Yesu aguhaye kigiye kuguhagurutsa, kiguhagurutse muri karande z'imiryango, kiguhagurutse mu byaha, kiguhagurutse aho wari usayishirize, kikugeza aho Imana igushaka. Birashoboka Imana yari ifite plani kuri iki kirema, kuko ngo kikimara guhaguruka cinjira mu rusengero. Imana ishimwe cyane. Tuziko mu rusengero ni ahantu hateranira abantu benshi. Igitangaza Imana ikoze ikujyana aho abantu bari, ntabwo igikora aho abantu batari. Reka mvugane nawe, iki kirema kimara gukora imirimo ngo kicinjira mu rusengero ngo amateka arahinduka, ngo iteraniro ryose rigihanga amaso ribona gishima Imana. Hari abagiye kuguhanga amaso kubera imirimo y'Imana ikoze, kubera ineza y'Imana, bavuga ngo uriya muntu yasenze Imana. Reka ngusengera Imana. Imana ishimwe cyane. Hari abagiye kuvuga ngo Imana ye yasenze ni Imana ikomeye, ni Imana y'urukundo. Iki kirema amateka arahinduka, iki kirema kibona gukora kw'Imana. Reka mvugane nawe, impamvu bakurwanya ntabwo bazi ikikwihishemo, impamvu bagusuzugura ntabwo bazi icyo Imana iguhamagarira, impamvu bagutesha agaciro ntabwo bazi aho Imana ikujyanye. Ariko reka mvugane nawe, aho Imana ikujyanye hagiye gutungura benshi, aho Imana ikujyanye benshi bagiye kuhatangarira. Reka mvugane nawe, birashoboka wivuga ngo byaranze ngo Mana ngo aho Imana iri kukujyana ni ahantu haguhereza ubuzima. Reka mvugane nawe, iki kirema kikimara kubabona ngo amateka arahinduka. Hari icyo Imana igiye kugukorera, amateka agahinduka. Hari icyo Imana igiye kugukorera, urwo rubyaro usengeye igihe kinini ni irembo wicayeho. Imana igiye gukoresha autorite, ugiye guhabwa urubyaro. Warasenze ngo Imana ikubakire, baguteza icangiro, niwe urambagizwa bigapfa, ni irembo mazeho igihe kinini. My God, reka mvugane nawe, Yesu namanuka imbaraga iraguhesha kubaho. Yesu namanuka uraza kwakira ubutabazi. Yesu namanuka nawe uraza kwishima. Yesu namanuka nawe uraza kunezerwa. Iki kirema ntabwo cyari kiri mu buzima bwo kwishima, ntabwo cyari kiri mu buzima bwo kwishima, ariko Petero nawe kuko baje bakaza ari ku mugambi w'Imana, bagiha ubuzima bwo kwishima. Imana igiye kukuzanira ibigwa kunezerwa. Hari byaje birakubabaza, hari byaje bigutera amarira, hari byaje bigutera agahinda, hari byaje biragufata biragutsikamira. Ropesita Ibrahim Tarabo, ariko icyo Imana izanye kigiye kuguhereza umunezero. Washatse umunezero urategereza urawubura, ariko ibyo Imana igiye kuzana bigiye kuguhereza umunezero. Ese uriteguye ngo sengane nawe? Ese uriteguye ngo sengane nawe? Kuko nawe ugiye gushima Imana, kuko ugiye gutungurana. Umwaka uje ni uwawe. Reka mvugane nawe, iki gihe tuvuyemo abantu bakwishimye hejuru baragusuzugura, bagushyira hasi, ariko umwaka tugiye kwinjiramo reka nkubwire ngo hanura ubuzima bwawe, uvuga ngo uyu mwaka ngiye gutungurana, kuko Imana yantekerejeho. Iki kirema ijuru rye ryagitekerejeho gihabwa ubuzima. Reka sengane nawe. Urababaye cyane, ufite agahinda, ufite ibigeragezo, ufite intambara, ariko ndashaka gusengana nawe. Ubuzima wicayemo Imana ishaka kubuhindura, ubuzima wicayemo Imana ishaka kugira icyo ikora. Ese uriteguye ngo sengane nawe? Reka mvugane nawe ngo ahantu wicaye uyu munsi Imana igiye kuhagukura, Imana igiye kuhagukura. Icyo kibazo wicayemo ndagira ngo ubwire umutima ngo umutima wanjye we bigiye kurangira, kuko Imana imanutse imanurwa no gukemura ibibazo by'abantu. Ntabwo Imana imanuka kugira ngo yongere ibibazo by'abantu,
imanuka kugira ngo ikemure ibibazo by'abantu. Imana ije gukemura ibibazo byawe, Imana ije gukemura icyo kigeragezo cyawe. Nubwo ubona ari igisozi kinini, iyo Imana imanutse igitubikana uburakari, ibyo Imana igiye kubikana uburakari, wowe uneze amatwi nonaha, warategereje igihe kinini, utegereza Imana, uravuga ngo Imana ni nyabinyoma, ucira abandi imanza, uravuga ngo ahari barambeshye. Reka mvugane nawe, ntabwo bakubeshye, ahubwo igihe wicayemo nicyo kirimo kiragutwara uko gishaka, ariko utegeka igihe agiye kugutura muri icyo gihe, utegeka igihe agiye guhindura amateka yawe. Reka mvugane nawe, iyo ufashe isaha y'urushinge yapfuye igapfa wenda iri muri 6:30, rimwe ku munsi ya saha ibiri kubara. Reka mvugane nawe ubu buhanuzi, iyi saha igihe cyari cyo cyose nubwo yapfuye, ariko handi yakwame iyo umunsi utambutse hajya hikubitamo. Bishatse kuvuga iki? Igihe wicayemo kigiye kwituruna kigere mu gihe cy'Imana. Igihe wicayemo nubwo ari cy'amarira, ariko kigiye kuzana icyo guseka. Nubwo ari cy'intambara, kigiye kuzana gutabarwa. Igihe wicayemo hategereza Imana, Imana irahakorera ibidasanzwe. Wowe wicika intege, wowe wicogora, kuko Petero na Yohana bazamuke mu gihe kiri ngombwa, bazamutse mu gihe cyo gukora. Nawe Imana igiye kuza mu gihe cyawe, ize kugirira neza cyane. Ndifuza gusengera ubuzima bwawe, ndifuza gusengera ubuzima bwawe. Ese wowe uneze amatwi, witeguye ko hari irembo Imana yagukuraho? Witeguye ko hari Imana yaguhagurutsa? Witeguye ko hari ibyo Imana yakora? Witeguye ko hari amateka Imana yahinduka? Nimba witeguye ko hari ibintu Imana yahindura ku buzima bwawe, reka musengere Imana. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri Imana y'amahoro. Nsengeye umuntu wese waruneze amatwi. Hari abicaye ku irembo ry'ibigeragezo, hari abicaye ku irembo ry'intambara, hari abicaye ku irembo ry'igisuzuguriro, ariko ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga zawe Yesu Kristo wa Nazareti, reka zigende zibakure kuri iki kidendezi cy'irembo bicayeho. Reka zigende zibakure kuri iri rembo bicayeho, iri rembo ry'ibigeragezo, iri rembo ryo gufatwa w'ijambo, iri rembo ryo gusuzugurwa. Ndasenze mu izina rya Yesu ngo iri rembo barihagurukeho. Kuva mu mezi yatambutse bicaye ku irembo, barategereza, baraheba, barategereza biranga, bacika intege, bajya kure yawe. Ariko ndasenze ngo iri rembo ribakureho, wiheshe icubahiro, kugira ngo ababareba barebe imirimo myiza ukoze. Kuko Bibiliya irambwira ngo kera bakwiringiraga ngo bari mu mahoro, tugufite nitwifuza uwundi murengezi. Nanjye ndabasengeye ngo uhindure amateka yabo, abari babuze uko babigenza, abari babuze uko babigenza, ndasenze kugira ngo bahindurirwe amateka kandi ubitamururire. Horebo shatika ya bosete yama, kugira ngo gukora kwawe ndetse no gukomera kwawe bigaragare ku buzima bwabo, utanga impinduka, ubarengere muri byose. Urakoze mukunzi mwiza, urakoze kubw'imirimo myiza ukoze. Turagushimiye ko utabaye ubwoko bwawe, turagushimiye kubwo kugira neza kwawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen. Imana ibahereze umugisha, turabakunda cyane. Shalom, shalom.